iyi ni Muryambo TV nanone ndagarutse, ngiye kwereka sasa uburyo H10 Plus iri gukora ubu ngubu, kandi ni uburyo bwizewe iri gukora ubu ngubu. Murabizi ko uburyo murabizi ko ubu buryo murabizi ko hari uburyo bwanze n'ubu ngubu. Iyi custom host header yaranze, iyi import configuration yaranze, n'iyi custom payload byose byaranze. Ubu ngiye kwereka ubundi buryo tugiye gukoresha. N'iyi custom scenario yaranze, kwereka ubundi buryo tugiye gukoresha kugira ngo dukoreshe H10 Plus. Then uraza hano muri setting ukande, then nukandaho urabona ko hajemo narifunguye custom DNS yanjye rifunguye. Ubwo murayifungura idafunguye, hari primary DNS na secondary DNS. Noneho ubwo harimo imibare itandukanye, ndabizi abenshi muri secondary DNS harimo 8 8. Hano iyi secondary DNS ibyo birimo nibyo uraza gushyiramo aho ndaza kukwereka. Kaze kwereka secondary DNS ibyo uraza gushyiramo. Iyi secondary DNS ibintu birimo urabona ngiye harimo 1.0.0.1. ubwo nyine nashyiramo aho ngiye kubereka. None ubwo reka nsubire inyuma. Ubwo dukomeze, gukomeza kaje mwihangane, ahita njya nsubira hano hejuru nkoresha DNS. Ngiye gukoresha DNS, iyi DNS 5 niyo ngiye gukoresha, murayibona hano. DNS 5 niyo ngiye gukandaho, nkandeho hahita hazaho iyi DNS. Ibi bya DNS server, hazamo DNS server zitandukanye. Ubwo nayo tuyivanemo dusibe. Ngewe hariya muri secondary DNS nari nabonyemo 1.0.1. ubwo buri wese ashyiramo muri secondary DNS. ukore ahita ukora start, none then ukora start, ubwo irahita startinga. Abona ngiye nongeye amasaha, mfiteho amasaha 3. ubwo irahita connectinga. wongeye twirire ubwo ushaka kongera igihe uracyongera. Iyi ngiyi irizewe iri gukora rwose. Nanabashishikariza kuri Muryambo TV, nimwagirwe gukanda subscribe, murakore like, share na comment kugira ngo bigere ku bantu benshi babuze connection, kugira ngo tujye twirire isi kabisa. Basaba abantu ubwo bufasha nimwibagirwe pe. Ndaje bakora amavideo menshi, ndikora amavideo menshi murebe. Hari n'ikindi kiganiro nakoze cy'ukuntu YouTube wayikoresha kugira ngo kwinjize amafaranga. Ikiganiro kiriho, wajya ukakireba. Sawa, murakoze. ubwo ntakagaruka. Ufite ikibazo ndaje mpininga address zanjye hasi, mu WhatsApp, Instagram account, Twitter account, WhatsApp number. ubwo ufite ikibazo aza kumbaza kuri izo address mu buryo bwa privé. Sawa, murakoze.